amazi akava mu muhanda akaza akagurisha kuburyo ayo mazi yishigishanga rwose ubu na amazi y'imvura ariko cyane cyane rugurira byaraje bicanga ibiki byose birahuzura ni mu buryo wakavuga yuko ari nk'ibiza byatewe n'aba impingo twarateye zararimbagurutse zarashize nibyo bituma tuzanira cyanze bikunze aba baturage baravuga ko iki gishanga cyabo cyo kukagezi ka Mpombori cyahoze gihingwamo ibiribwa ngandurarugo ngo none ariko nyuma y'uko hakozwe umuhanda wa kaburimbo hazwi nk'imurambi mu murenge wa Shyogwe ngo amazi aterwa n'iyo mvura uvamo yoherejwe muri ako kagezi ngo none yabaye menshi ari kubatwarira imyaka ahantu ukuntu hahingwaga ibijumba agahingwa imboga agahingwamo ibigori na soya ni soya twakoreshaga muri kokofi twoherezaga muri kokofi yose yarahahingwaga ariko hamaze kuza iyo mvura yaragiye ifata ya mirima y'abaturage irayiteranya ishanga cyari gishanga gihingwa n'abaturage noneho bari gukora umuhanda muri Muhanga noneho rero bari gukora zago z'imihanda amazi akava mu muhanda akaza akagurisha kuburyo ayo mazi yishigishanga rwose ubu na amazi y'imvura ariko cyane cyane ruguririya ahantu bita kuri kaburimbo cyangwa imurambi cyangwa ahantu bita muri Bukamba bahashyize ruhurura eshatu izo ruhurura rero zihurira hariya haruguru ahanini ni nazo zabaye nyirabayazana kugira ngo ibintu byangirike bibe n'akakage kandi nkubwira iki gishanga tuvuge nk'aha ngaho ureba hariya hari harimo amasoya arimo kubagarwa nawe uraza hari harimo urutoki kuko byaraje bicanga ibiki byose birahuzura ni mu buryo wakavuga yuko ari nk'ibiza byatewe n'abakoze imihanda babyohereza mu tundi mbese ni twebe turabirega abafite ubushobozi batafashe amazi ahubwo bakayohereza mu gishanga bikangiza imitungo y'abaturage aba baturage bavuga ko bateye imbingo n'ubundi bikanga amazi akazitwara icyo basaba ngo ni uko bahabwa ibiti bifata ubutaka nk'imigano ngo bagatera ku nkengero z'aka kagezi impingo twarateye zararimbagurutse zarashize nibyo bituma tuzanira tukareba ukuntu twarwanya isi byanze bikunze bakaturebeye icyakorwa nk'abavugizi cyangwa se nk'u Rwanda rutureberera bahatera ibiti bya nk'umusaruro nk'umugano cyangwa se ubwo cyane ibyo ngibyo by'imigano cyangwa n'ibiti bindi bivangwa n'imyaka cyangwa se na za federera nta kintu zangiza cyane ibyo cyane cyane imigano burya imigano urabona ko ndi umusaza nyizi henshi ahantu bagiye bayikoresha za Bugesera haragiye hatorwa nk'aha iriya mu bishanga bya Gatimbazi hagiye hari imigano natwe tuyibonye cyane cyane hakamanukaho imigano rwose irwanya isuri twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga bubivugaho bushinzwe kuyobora ayo mazi muri aka kagezi ka Mpombori duhamagara umuyobozi w'akarere inshuro zirenga eshatu atadufata ageza adusaba ko twamwandikira ubutumwa bugufi mu kudusubiza yatwandikiye ubutumwa bugufi atubwira ko bagiye gukurikirana iby'icyo kibazo bakareba ibyo ari byo ahantu ukuntu hahingwaga ibijumba agahingwa imboga agahingwamo ibigori na soya ni soya twakoreshaga muri kokofi twoherezaga muri kokofi yose yarahahingwaga ariko hamaze kuza iyo mvura yaragiye ifata ya mirima y'abaturage irayiteranya ishanga cyari gishanga gihingwa n'abaturage noneho bari gukora umuhanda muri Muhanga noneho rero bari gukora zago z'imihanda amazi akava mu muhanda akaza akagurisha kuburyo ayo mazi yishigishanga rwose ubu na amazi y'imvura ariko cyane cyane ruguririya ahantu bita kuri kaburimbo cyangwa imurambi cyangwa ahantu bita muri Bukamba bahashyize ruhurura eshatu izo ruhurura rero
zihurira hari ya ruguru ahanini ni nazo zabaye nyirabayazana kugira ngo ibintu byangirike bena kakaje kandi nkubwira iki gishanga tuvuge nkaha ngahuriye hari hari harimo amasoya arimo kubagarwa na uraya hari harimo urutoki kuko byaraje ibicanga ibiki byose birahuzura ni mu buryo wakavuga yuko ari nkibiza byatewe n'abakoze imihanda babyohereza mutundi mbese ni twebe turabirega abafite ubushobozi batafashe amazi ahubwo bakayohereza mu gishanga bikangiza imitungo y'abaturage. Aba baturage bavuga ko bateye imbingo n'ubundi bikanga amazi akazitwara, icyo basaba ngo ni uko bahabwa ibiti bifata ubutaka nk'imigano ngo bagatera ku nkengero z'aka kagezi. Imbingo twarateye zaragiye zararimbagurutse zarashize nibyo biti mwatuzanira tukareba ukuntu twarwanya isi byanze bikunze bakaturebeye icyakorwa nk'abavugizi cyangwa se nk'u Rwanda ruturebera bahatera ibiti bya nk'umusaruro nk'umugano cyangwa se ubwo cyane ibyo ngibyo by'imigano cyangwa n'ibiti bindi bivangwa n'imyaka cyangwa se na za federera nta kintu zangiza cyane ibyo cyane cyane imigano burya imigano urabona ko ndi umusaza nyizihe eshanu bagiye bayikoresha za Bugesera harajye hatwarwa nk'aha iriya mu bishanga bya Gatimbazi hagiye hari imigano natwe tuyibonye cyane cyane hakamanukaho imigano rwose irwanya isuri. Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga bubivugaho bushinzwe kuyobora ayo mazi muri aka kagezi ka Mpombori, duhamagara umuyobozi w'akarere inshuro zirenga eshatu atadufata ageza adusaba ko twamwandikira ubutumwa bugufi. Mu kudusubiza yatwandikiye ubutumwa bugufi atubwira ko bagiye gukurikirana iby'icyo kibazo bakareba ibyo ari byo. Ahantu ukuntu hahingwaga ibijumba, hagahingwa imboga, hagahingwamo ibigori na soya twakoreshaga muri kokofi twoherezaga muri kokofi yose yarahahingwaga ariko hamaze kuza iyo mvura yaragiye ifata ya mirima y'abaturage irayiteranya ishanga cyari gishanga gihingwa n'abaturage noneho bari gukora umuhanda muri Muhanga noneho rero bari gukora zago z'imihanda amazi akava mu muhanda akaza akagushaka kuburyo ayo mazi yishigishanga rwose ubu na amazi y'imvura ariko cyane cyane ruguririya ahantu bita kuri kaburimbo cyangwa imurambi cyangwa ahantu bita muri Bukamba bahashyize ruhurura eshatu izo ruhurura rero zihurira hariya haruguru ahanini ni nazo zabaye nyirabayazana kugira ngo ibintu byangirike bene aka kagezi kandi nkubwira iki gishanga tuvuge nk'aha ngahuriye hari hari harimo amasoya arimo kubagarwa na uraya hari harimo urutoki kuko byaraje ibicanga ibiki byose birahuzura ni mu buryo wakavuga yuko ari nk'ibiza byatewe n'abakoze imihanda babyohereza mutundi mbese ni twebe turabirega abafite ubushobozi batafashe amazi ahubwo bakayohereza mu gishanga bikangiza imitungo y'abaturage. Aba baturage bavuga ko bateye imbingo n'ubundi bikanga amazi akazitwara, icyo basaba ngo ni uko bahabwa ibiti bifata ubutaka nk'imigano ngo bagatera ku nkengero z'aka kagezi. Imbingo twarateye zaragiye zararimbagurutse zarashize nibyo biti mwatuzanira tukareba ukuntu twarwanya isi byanze bikunze bakaturebeye icyakorwa nk'abavugizi cyangwa se nk'u Rwanda ruturebera bahatera ibiti bya nk'umusaruro nk'umugano cyangwa se ubwo cyane ibyo ngibyo by'imigano cyangwa n'ibiti bindi bivangwa n'imyaka cyangwa se na za federera nta kintu zangiza cyane ibyo cyane cyane imigano burya imigano urabona ko ndi umusaza nyizihe eshanu bagiye bayikoresha za Bugesera harajye hatwarwa nk'aha iriya mu bishanga bya Gatimbazi hagiye hari imigano natwe tuyibonye cyane cyane hakamanukaho imigano rwose irwanya isuri.
Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga bubivugaho bushinzwe kuyobora ayo mazi muri aka kagezi ka Mpombori. Duhamagara umuyobozi w'akarere inshuro zirenga eshatu atadufata ageza adusaba ko twamwandikira ubutumwa bugufi. Mu kudusubiza yatwandikiye ubutumwa bugufi atubwira ko bagiye gukurikirana iby'icyo kibazo bakareba ibyo ari byo. Ahantu ukuntu hahingwaga ibijumba, hagahingwa imboga, hagahingwamo ibigori na soya, ni soya twakoreshaga muri kokofi, twoherezaga muri kokofi, yose yarahahingwaga. Ariko hamaze kuza iyo mvura yaragiye ifata ya mirima y'abaturage irayiteranya. Igishanga cyari igishanga gihingwa n'abaturage, noneho bari gukora umuhanda muri Muhanga. Noneho rero baza gukora zago z'imihanda, amazi akava mu muhanda akaza mu gishanga, ku buryo ayo mazi yishe igishanga rwose. Ubu ni amazi y'imvura, ariko cyane cyane ruguririya ahantu bita kuri kaburimbo cyangwa imurambi cyangwa ahantu bita muri Bukamba, bahashyize ruhurura eshatu. Izo ruhurura rero zihurira hariya haruguru, ahanini ni nazo zabaye nyirabayazana kugira ngo ibintu byangirike bene aka kagezi. Kandi nkubwira iki gishanga, tuvuge nk'aha ngaho ureba, hariya hari harimo amasoya arimo kubagarwa, nawe uraza hari harimo urutoki, kuko byaraje cyangwa ibiki byose birahuzura. Ni mu buryo wakavuga yuko ari nk'ibiza byatewe n'abakoze imihanda babyohereza mu tundi. Mbese ni twebe turabirega abafite ubushobozi batafashe amazi, ahubwo bakayohereza mu gishanga bikangiza imitungo y'abaturage. Aba baturage bavuga ko bateye imbingo n'ubundi bikanga amazi akazitwara. Icyo basaba ngo ni uko bahabwa ibiti bifata ubutaka nk'imigano ngo bagatera ku nkengero z'aka kagezi. Imbingo twarateye zaragiye, zararimbaguritse, zarashize. Nibyo biti mwatuzanira tukareba ukuntu twarwanya isi. Byanze bikunze bakaturebeye icyakorwa nk'abavugizi cyangwa se nk'u Rwanda rutureberera, bahatera ibiti nk'umusaruro nk'umugano cyangwa se ubwo cyane. Ibyo ngibyo by'imigano cyangwa n'ibiti bindi bivangwa n'imyaka cyangwa se na za federera, nta kintu zangiza cyane ibyo, cyane cyane imigano. Burya imigano urabona ko ndi umusaza nyizi henshi ahantu bagiye bayikoresha za Bugesera, harajye hatwarwa nk'aha iriya mu bishanga bya Gatimbazi, hagiye hari imigano natwe tuyibonye cyane cyane hakamanukaho imigano rwose irwanya isuri. Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga bubivugaho bushinzwe kuyobora ayo mazi muri aka kagezi ka Mpombori. Duhamagara umuyobozi w'akarere inshuro zirenga eshatu atadufata ageza adusaba ko twamwandikira ubutumwa bugufi. Mu kudusubiza yatwandikiye ubutumwa bugufi atubwira ko bagiye gukurikirana iby'icyo kibazo bakareba ibyo ari byo. Tunga Ndame Munezero PL, Yongwe TV mu karere ka Muhanga.